Yes, reka nongere mbasuhuze ari nako mbaha ikaze mwe mudahema kubana natwe hano kuri chaîne ya Icyizere Family TV mu biganiro tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Inshuti zacu aho mugiye muherere mu mpande zigiye zitandukanye, mwese mbahaye ikaze. Ngewe ndi inshuti Isaac mugiye kubana mu kiganiro. Uyu munsi tugiye kureba ibintu bigera kuri 5 umuntu uzi kubana n'abandi neza akora. Inshuti yanjye nimera ku cya mbere ngakomeza ku cya kabiri, ku cya gatatu, ku cya kane nkageza ku cya gatanu, usobanukirwe niba ibi bimenyetso ujye ubigira iyo uri kuganira n'inshuti yawe cyangwa se urimo uraganira n'abandi. Ushobora kuba utajya ubikora, ariko reka nkubwire ngo niwumva iki kiganiro ibi ngibi 5 ngiye kukugezaho nujya ubyubahiriza bizagufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi, bizagufasha kubana n'abandi neza, ndetse bizatuma abo mugendana barushaho kukwiyumvamo uko bwije n'uko bukeye. Reka duhere ku cya mbere dukomeze turinde dusoreza ku cya gatanu. Uraba umaze gusobanukirwa neza kubana n'abandi neza bisaba iki? Ese waba warigeze utekereza neza kubana n'abandi neza mu mahoro, cyangwa se wowe aho utuye ushobora kuba ubanye n'abandi nabi bitewe n'uburyo ubayemo, bitewe n'uburyo mubanye n'izo nshuti zawe? Ariko iki ni igihe cyo kugira ngo ubanze usobanukirwe nuko waca ukubiri n'ibibazo uba ufite byo kuba utabanye neza n'abandi mu mahoro. Icyo bigusaba rero nuko ugomba kuba wabona igisubizo muri ibi ngibi ngiye kuba nakugezaho. Icya mbere rero nk'uko nari mbibabwiye, icya mbere ni ugutega amatwi uwo muri kuganira, mukaganira neza utarimo uratekereza ibindi bintu ku ruhande. Ushobora kuba wari uri mu kazi, ushobora kuba hari imishinga wari ufite mu mutwe wawe urimo uratekereza, ushobora kuba uri gutekereza ku miryango, ushobora kuba uri gutekereza aho uzatemberera se. Ariko icyo bigusaba kugira ngo ubane n'abandi neza ni uko ugomba kuganira n'abo ngabo mufitanye ikiganiro, wabateze amatwi, kugira ngo ibyo mwaganiriye ugire ibisubizo ukuramo, ugiremo n'ibibazo ukuramo, hanyuma ujye ubaza wa wundi muri kuganira akusobanurire neza igisabwa kugira ngo umuntu abane n'abandi neza. Ni nk'uko umunyeshuri adashobora kwigishwa na mwarimu hanyuma nibamuha devoir ari butahane azagaruke ya devoir atayikoze. Bisaba ngo niba muri kuganira na mugenzi wawe ujye umubaza agusubize, nawe akubaze umusubize. Icyo ni cyo cya mbere twari tugarutseho. Reka tugaruke ku cya kabiri. Icya kabiri tugarukaho ni ukumva imvugo y'amarenga. Hari aba badashoboye kuba bumva ibyo umuntu ababwira bagakoresha amarenga, hari nk'ibiragise. Icyo bigusaba rero kugira ngo mwumvikane mubane neza mu mahoro ni uko icyagucireho amarenga ugisobanukirwa, hanyuma ukaba wamusubiza kugira ngo abone yuko muri kumwe kandi atigunze, atari wenyine. Reka tugaruke ku cya gatatu. Icya gatatu tugiye kugarukaho ni ukubaza ikibazo neza. Ikintu kigaragaza umuntu muri kumwe mu kiganiro cyangwa abantu muganira muziranye ni uko mubanza kubwirana amazina mukamenyana, hanyuma yo kumenyana rero mukajya mwagira ute, mukajya mwaganira, kuko ntabwo waganira n'uwo mutaziranye. Muba mugomba kubanza mukamenyana, hanyuma buri wese yaba ari umwe cyangwa se muri benshi muri mu kiganiro mukajya mubazanya ikibazo undi agasubiza. Mwese byaba byiza mushoje ikiganiro hari uwabajije hari n'uwasubije. Bivuze ngo nakwiharira ijambo uri umwe, mwese muba mugomba gusangirazanya ibitekerezo. Reka tugaruke ku kindi gikurikiyeho. Ikindi gikurikiyeho rero ni ukugabanya ikiganiro. Hari umuntu mushobora kuganira, hanyuma rero ugasanga muganiriye isaha, ari kujya agenda agaruka muri bimwe mwagiye muvuga, ari kujya agenda agaruka muri bya bindi mwagiye muganiraho, ugasanga rero kubigarukaho ikiganiro kirabishye. Hagati aho rero ikintu kigaragaza umuntu muri kuvugana cyangwa
cyangwa abantu muganira muziranye, nuko akubaza ikibazo nawe ukamusubiza, nuko muganira mwishimye muri guseka, hanyuma mugenzi wawe yagira ibyo yica ntuhite wumva yuko hari byacitse ugatangira ukamukwena. Oya, ahubwo uba wumva ko hari akamucitse, hanyuma waba hari icyo uzi ukamukosora. Nguko abantu baba bagomba kubana neza mu mahoro. Ni ibyo ngibyo. Reka tugaruke ku kindi gikurikiraho ari nacyo tugiye gusorezaho, ni icya gatanu. Kiratubwira ngo gushishikarira ikiganiro. No gushishikarira ikiganiro rero mukaganira muri kumwe muziranye, mbese muri makeya mukumva mwese mwahuje ibitekerezo byanyu, mwese mukumva ko ibyo mwakoze bizabubaka kandi bizabagirira akamaro. Mwakoze cyane rero, tuzasubire mu bindi biganiro.